Kizina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Kimuhumure bana b'Imana, aha tugeze ni kuri buri munsi. Niba ushaka kudukurikira buri munsi, umurongo wacu kuri YouTube witwa buri munsi. Rero ku Imana idukunda iraduhagije. Natwe dukundane nta mupaka, dufashwe n'amasomo yo kuri wa kabiri, icyumweru cya 11 mu byumweru bisanzwe, tariki 15 Kamena 2021. Isomo rya mbere iryo mu baro ya kabiri Paulo Mutagatifu yandikiye Abanyakorinti, umutwe wa 8 umurongo wa mbere kugeza kwa 9. Bavandimwe, turifuza kubamenyesha ubuntu Imana yagiriye Kiliziya yo muri Macedonia, nubwo bari mu ruhuri rw'amagorwa y'ibigeragezo, hakubitiyeho ubukene bukabije, ariko kandi bari no mu byishimo byinshi, ibyo byabateye kugira ubuntu cyane. Nanjye ndahamya ko batanze ku bwende bwabo, ndetse birenze uko bashoboye, ahubwo banyingingiraga kubareka ngo bagire uruhare ku mfashanyo yagenewe abatagatifujwe bo muri Yudeya. Baritanze, biyegura Imana natwe baratwiha, birenze ndetse uko twari tubyiteze nk'uko Imana yabishatse. Nicyo cyatumye nsaba Tito nshishikaye ngo akomeze iwanyu icyo gikorwa yabatangiyemo cyo kugira ubuntu. Kandi ubwo musanganywe ubukungahazwe muri byose, haba mu kwemera no mu kuvuga neza, mu bumenyi n'ishyaka muri byose, ndetse no mu rukundo twabatoje, nimukataze no mu ngabire yo kugira ubuntu. Simbibahaye mu itegeko, ahubwo ndabamenyesha imyifatire y'ahandi, mukurizeho kugaragaza ukuri k'urukundo rwanyu. Musanzwe muzi ubugiraneza bw'Umwami wacu Yesu Kristu, we mukire wemeye kwigira umukene ari mwe abigirira ngo abakungaharishe ubukene bwe. Iryo ni ijambo ry'Imana. Zaburi ni 146. Mutima wanjye singiza Uhoraho. Ndasingiza Uhoraho mu buzima bwanjye bwose, ncurangira Imana yanjye igihe cyose nzaba nkiriho. Uhoraho ni nyiringoma ubuziraherezo, akaba Imana yawe Siyoni, uko ibihe bigenda bisimburana iteka. Hahirwa Imana yakobo ibereye umuvunyi, maze akiringira gusuhoraho Imana ye, we muremyi w'ijuru n'isi, inyanja n'ibirimo byose. Nimudahemuka iteka ryose, akarenganura apfa karengane, abashonje akabaha umugati, Uhoraho abohora imfungwa. Uhoraho humura amaso y'impumyi, Uhoraho agorora ingingo z'abahinamiranye. Uhoraho akunda b'intungane, Uhoraho arengera abavamahanga. Mutima wanjye singiza Uhoraho. Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo mu ivanjili ntagatifu Yesu Kristu uko yanditswe na Matayo umutwe wa 5 umurongo wa 43 kugeza kwa 48. Muri icyo gihe abigishwa bari bateraniye iruhande rwa Yesu ku musozi, maze arababwira ati, mwumvise ko byavuzwe ngo uzakunde mugenzi wawe wange umwanzi wawe. Njyeho ndababwira ngo nimukunde ababanga, musabire ababatoteza, bityo muzaba abana basuri mu ijuru, we uvusha izuba rye kuba bino kubeza, kandi akavubira imvura abatunganye n'abadatunganye. Nimwikunda gusaba bakunda, muzahemberwa iki? Ese abasoresha bose ko babigenza? Maze se nimuramutsa gusa abo muvindi mwe, muzamurushije iki abandi? Ese abatazi Imana bose ko babigenza? Mwebweho rero muzaba intungane, kuko so mu ijuru ari intungane. Iyo ni ivanjili ntagatifu. Bavandimwe muri Kristu, nimukomere. Twese abatuye isi turi abavandimwe muri Kristu. Kristo wadukunze akemera kudupfira ku musaraba kubera urukundo. Naganzi wacu, tumukunde, tumukundisha abandi, dukunde bagenzi bacu nta mipaka. Dore ko Imana yo ikunda n'abayanga. Kuba Imana inkunda birampagije. Uyu munsi rero amasomo aradushikariza kuzirikana ku rukundo rugera ku banzi bacu, rurenga imipaka. Aimez vos ennemis, dukunde abanzi bacu. Ese muvandimwe, ugira abakunzi? Ugira abanzi? Ubwirwa n'icyo umukunzi, ubwirwa n'icyo umwanzi? Uko biri kose bavandimwe, turi abantu, nta wifuza ko bamwanga. Umwana bagenzi be baramubwiye bati, iruka dore wonesheje, bagiye kuguhondagura. Wa mwana abwira bagenzi be ati, mama yagezeho kare, bari kuvugana nabo, ntacyo bari buntware. Rero bakristo bavandimwe, hari ubwo tuvunwa n'abagaraje ibimenyetso ko batwanga, tugatangira kubahunga, tugatangira gushaka uburyo bwose twabikiza, twihorera. Nyamara iyaba twari tuzi ko Imana yo iba yahageze kera, iri kudilinga, iri kunegosia, iri gucirikanya n'abo twahemukiye, byumvikane ko Imana iba yitambitse mu byacu nk'abanyabyaha, nk'abantu bonesheje, nk'uko umwana wonesheje ari umubyeyi ubibazwa. Nanjye kuba Imana inkunda birampagije. Rero kwirirwa ndondora abanzi, ngirwa nkorora lisite y'abanzi banyanga, abagira nabi, abampemukiye, nk'ababika mu mutima wanjye, uko no guta igihe. Ubundi ubusanzwe umuntu muzima abika ibintu byiza,
nta muntu ufite ubwenge rero bikumwanda urwango inzika kwihorera uho numwanda l'europa préféré de satan nubwo ntategeko mu isezerano rya kera byategekaga kwanga abanzi babo ariko abayisiraheli muri kwa kwiyemera kwabo kwari wo muryango watowe n'Imana umwanzi kuri bo yabaga ari umunyamahanga uwo badahuje idini uwo badahuje ubwoko uwo badahuje igihugu abapagani ngiye imirwano ngize intambara n'izindi vururu nyinshi uyu munsi ho dutangazwe n'igitangaza kibaye mu isomo rya mbere hari inkunga ubufasha abanyamahanga les nouveaux convertis bageneye ababoke b'Imana bari bari muri Yudeya Yerusalemu ubwo se iyo bakiza kuvuga ngo akebo kagiye mugarura bityo bakabishyura urwango nkuko kera byahoze bakaba kwihora kuri aba Isiraheli ubu kigikorwa kimpuwe pa umutagatifu aturatira kiba cyaragezweho bitwibutse ko urukundo rutagira ubwoko rutagira ibara rutagira umupaka rutagira igihugu rutagira idini rutagira karere urukundo rwitangira bose ari inshuti ari no wita umwanzi y'amagambo agendana impuhwe urukundo ineza imbabazi icyo gikorwa kimpuwe tuvana kuri Yesu Kristo wemeye kwitanga ku musaraba kandi twatwara mwanzi kwibuke ko arabayisereye banamuhambishije icyo gikorwa rero nacyo Paul umutagatifu ashishikariza abanyakorinti bamwe bari batangiye kwijyanya mu yigendaho bityo Paul akabashishikaza gufatira urugero kuri kiriya z'i Macedonia bitanga muri duke twineza bafite nubwo muri Macedonia bari bari mu kaga ubukene n'ibindi bibazo ariko bakagumana uwo mutima w'impuhwe gusangira n'abandi gusaranganya Paul ati nimukataze no muri iyo ngabire yo kugira ubuntu simbe bahaye mu itegeko ahubwo ndabamenyesha imyifatire y'ahandi mukuriza kugaragaza urukundo rwanyu amen Paul urakoze kudutoza urukundo kurebera ku bandi kiza tukagikora ariko bavandimwe wo twakwigana kurenza abandi bose nguyu ni Kristo ku musaraba yandunduro y'urukundo amare adi ungwem nkuko umuromana bivuga aime jusqu'aux ongles ukunda kugeza ku nzara ukunda kugeza ku musozo ukunda umuntu wese ahava akagera utarobanura kuko nta rukundo rw'ibice rubaho arugira uti ndamukunda none kuko yangiriye neza ngo ejo nampe mukira mpite muzinukwa oya igipimo cy'urukundo kiraruhije nta muntu ugera urukundo ntukagera urukundo nkuko rura ijya n'ibiciro by'ingendo kugena urukundo ku minzani mwikoroboyi urukundo nko kwirati oya urukundo ntirugerwa se aime jusqu'aux ongles mu ivanjili y'uyu munsi Yesu aradusaba ikintu gikomeye cyane gukunda kugeza ku banzi bacu aime jusqu'aux ongles amare adi ungwem Yesu ati nimukunda ababanga musabira abatoteza bityo muzaba abana basuri mu ijuru amen nibyo koko bavandimwe Imana yidukunda ntirobanura ikunda n'abatayikunda yewe mwibuke ko na Yesu yasabye abishire ku musaraba ati dawe babare kuko batazi icyo bakora niko ko muvandimwe n'ukuri pe iyo watinyutse ugatera intambwe yo gusabira uwo waba wita umwanzi wawe ukamuvugira nka nakura mu Samaria icyo gihe watangiye kubohoka imbabazi gukira Imana yo twese idukunda kimwe imagine vous mu karere kamwe umugore n'umugabo barabanaga kandi wubahaga Imana pe ariko nta kana bagiraga kugeza ku myaka 15 yose ariko badasiba gutakambira Imana ngo ibagoboke no kwitwara neza buri munsi Imana iza kugira itya irabagoboka kuri uwo mwaka wa 15 babyara impanga abana babiri b'abahungu gatoya na gakuru urugo birabashimisha cyane uburyo nyagasana bagobotse bene aka kageni Imana ikabagira neza nk'ubuntu bugeretse ku bundi hashize iminsi umugabo wonye ko mu rugo badafite ibibahagije bibatunga nuko yigira inama kujya guhaha kure ageze arahaha kuko bishimishije nuko ahindukiye azanye ryaho ryo gutunga za mpanga na nyina amabanda amutegera mu nzira amwambura ibyo yari afite byose arangije baramwica wa mugore n'agahinda kenshi iyo nkuru nyine birumvikana yamuciye umugongo ariko akomeza kwihangana akomeza kuba muri ubwo bupfakazi arera ababana akajya ajya guhingiriza kugira ngo barere nuko abana baracuka barakura kugeza nubwo bubatse ingo zabo igihe rero cyaje kugera abavandimwe gakuru na gatoya barangana bikomeye ntibavuge rumwe bagahora bahigana bashaka kwicana bapfa amasambu ngo umwe yarengereye undi ngo abana bumwe barangije kwiga amashuri mu gihe undi babuze ubwenge mu ishuri ariko bombi icyo bari bahuriyeho nuko buri umwe ku giti cye yakundaga nyina bombi bagakunda nyina kandi na nyina akabakunda bombi pe gatoya akaba yari akize kurenza gakuru ubwo nyina yageraga atya ibyo gatoya muhaye akabifashisha kwa gakuru nubwo gakuru yari umunyamahane bwose ariko yaranakenye
mbese nyina akajya amenya icyo buri wese akeneye akakimugenera undi atabizi. Umunsi umwe rero inkoko ye gakuru ijya kubona imyaka ya gatoya, gatoya arayifata arayivuna, gakuru araza n'ubukana bwinshi n'uburakari, akubita gatoya ibikomeye cyane amumena uruguma rukomeye, gatoya yenda gupfa. Kubera ko icyo gihe atari kwivuriza kuri miti were nyine kubera ko ari uruguma, nuko kumuvuza birabahenda cyane. Icyakurikiye nuko gakuru byabaye ngombwa rero ko nyina agurisha ibintu bimwe yaratunze, ndetse no kwa gatoya nawe bagurisha ibindi byinshi. Icyakurikiyeho nuko mu rugo rwa gakuru inzara yahise ibatera, abana ba gakuru batangira kurwara bwaki, kuko bari batunzwe nyine no kwa gatoya de façon indirecte binyuze kuri mama wabo. Byaje kurangira imiryango yose ikennye, inzara n'agahinda birabakubita. Cyakora nyina wize impanga, nyuma y'uko gatoya avuye mu bitaro agaruye kamitende, yaje guhuza aba bana bombi arabunga reconciliation, ahera imuzi n'imuzingo uburyo bavutse mu mpuhwe z'Imana n'uburyo papa wabo ubabyara yapfuye ariwe yari agiye guhahira kuvunikira, n'uburyo nyina yabasigaranye kubera Imana akabarera bagakura, none bakaba barabaye abagabo. Nyina bereka ukuntu bombi ari magirirane, kumwe iyo adahari undi ntiyabaho, uburyo umwe atunze undi bakabaho ku bugenge ku mpuhwe z'Imana. Gakuru na gatoya mbega mwebwe, byarangiye abo bana bahereye kuri ayo mateka nyina bagejejeho barapfukama basaba nyina imbabazi bariyunga, nawe ubwabo basabana imbabazi, ubu barabanye neza pe n'abavandimwe, kuko ari impanga nyine bavandimwe. Imana umubyeyi wacu natwe nuko idutunze turangana tugapfa ubusa amasambu n'ibindi by'isi bishingiye ku nda, bamwe bakica abandi abandi bakihorera. Nyamara ibi byose nta kindi bikurura usibye ubukene, inzara, urupfu. None se muvandimwe, wagize ngo umwanzi wawe aramutse yimukisha inshuti yawe, wagize ngo wowe ntibikugeraho? Nguko uko mugenzi wacu akora icyaha kikababaza Imana, byumvikana nawe muvandimwe, niba uri inshuti y'Imana icyo cyaha nawe kizakugeraho, kikugeraho ingaruka. Umuhanga ati icyaha cyose kimeze nk'inkota ujomba mu mutima w'Imana, uko biri kose yaba ari inshuti yawe yaba ari umwanzi wawe wakijombye kibabaza inshuti yawe Imana, nawe bikakugeraho. Ntitukagende kuri za mvugo z'abapagani ngo umusonga w'undi ntukubuza gusinzira. Ni koko bavandimwe, urwango rurahombya rugahombanya rugahombora. None se muvandimwe, ubaye udakunda uwo muvukana uribwira ko ukunda uwo wita umwanzi wawe wakugiriye nabi waguhemukiye, ari byo bizakorohera? Ibaze nawe abantu b'impanga bakangana, twese turi impanga tubikesha umubyeyi wacu Imana. Umulatini ati historia magistra vitae est, l'histoire est la maîtresse de la vie. Burya amateka n'umwarimu w'igitangaza arigisha bikomeye. Ndakubwiza ukuri mubyeyi, uramutse wicaje abana bawe ukabasubira mu mateka aho Imana yabakuye, nk'uko nyina wa gatoya na gakuru yabigenje abahishura ukoko kw'Imana mu kubaho kwabo, cya gihe barwanaga nyine byarwana, nuko nawe ugasubiza amaso inyuma uko Imana yagiye gutabara ibinyujije ku bandi, yewe ndetse n'abanyamahanga nk'uko twabyumvise mu isomo rya mbere, ikanyura ku bantu utari witeze nawe ubwawe ko bagutabara. Intamenyekana, abatazwi, ndakubwiza ukuri ntiwazongera kwangana, ntiwazongera kurwana, ntiwazongera gutongana, ntiwazongera kugira amatiku, kuko nyine ikidutera amatiku ni ukubura Imana, gutamenya aho twahuriye n'Imana. Burya umuntu akubwiye ngo urakabura Imana burya aba yakwishe, aba yakurangije, kuko udafite Imana nyine arapfa. Yishwe n'iki? N'urwango. Ndakubwiza ukuri muvandimwe, uramutse waramenya amateka yo gucungurwa kwa muntu, l'histoire du salut, nta mvura yazigera kuranga iwawe, kandi buri wese agira amateka yo gucungurwa kwe. Ikibazo ni uko tutayasoma ngo tubone mu kuboko kw'Imana. Uramutse uyasomye nta mvura yazongera kuranga iwawe. Erega babyeyi, intambara, imvururu, imidugararo zabomburi mu bihugu bimwe na bimwe, mu ngo zacu, mu mitima yacu, cyane cyane gucinya uwo mwashakanye n'ibindi byinshi, izo n'ingaruka zose zo kutamenya amateka yo gucungurwa kwacu. Amateka y'umukiro, amateka y'urukundo rw'Imana, rwa rukundo rukunda bose nta mupaka. Cyakora muvandimwe, reba uyu munsi nawe abantu wibwira ko bakwanga, dore ko akenshi umuntu hoza mu kanwa ngo baranyanga baranyanga bangendaho, abandi nibo bampemukira, burya ahubwo ni wowe wangana. Reka rero bavandimwe dusoreze kuri devoir à domicile, umukoro.
bicuze gushobora kwipima niba hari abanzu usigaje wawe ese muvandimwe usanze inkisi iri kurwana no wita umwanzi wawe wakugiriye nabi waguhemukiye wari ugiye gukwica watabara impyisi cyangwa watabara umwanzi wawe ibaze nanjye nibaze cyakora muvandimwe reka nkubwire mu gihe uzishimira urupfu rwakugiriye nabi uzamenye kurwara rwegereje danger de mort erega muvandimwe iyo mpyisi ushobora kuyitabara wibwira ko umwanzi wawe apfuye warangiza kuyitabara nawe igahita igutaba ikagutapfuna mwembi rero mukabigenderamo mukabihomberamo mugahomboka nkuko gakurame n'uruguma gatoya bose bakabihomberamo ari impyisi ari umwanzi wanjye natabara nde nsanze bari kurwana ibaze nanjye nibaze kubaheza nkunda birampagije ndifurije mwese kwakira ubuntu bw'Imana no gusoma amateka y'impuhwe z'Imana amateka y'umukiro buri munsi ayo mateka twigishe twigisha abandi ubuntu bw'Imana buri munsi Imana ibaho umugisha mwese Imana data na mwana na roho mutagatifu amen Padri Masumbuko Ladislas wa diocese ya Cyangugu Mama